ugira amatwi ubundi niko ugira amatwi nubwa kangahe ugira amatwi wapi iyo ngiyo ntabwo nigeze nikunda gusa ariko uzarebe mi amo niyo nziza niyo nziza riri ubwo nzareba nyine nzakubwira kizavamo nyuma nyine ubwo tuzakubwira nzira none se mama ameze ate shanye naraho ni kwa kundi nyine ntakiyongereyeho tu nanjye nyine bameze neza igihe bagiye ku kazi ndi kumwe na mere gusa papa wawe nk'ubu ngubu yagiye yihangana basi kubera bakaba batwihorera cyane ntabwo byakunda ahubwo se mbwira ka gafilime nakubwiye warakarebye ubona wumva kameze gate nyine ni keza nyine harimo umujene njye nakunze harimo urukundo rwinshi gusa nyine njye irankura nyine nkumva ndagiye wese pe nkagute se nyine hari ukuntu nyine ubona abantu bari gufiringa urukundo nawe nyine twifuza ko barwinjoyinga pe yatari gusa kariya gafilime ni keza ariko nakariya nkubwiye nako uzakareba nzareba nuko nzakubwira nyine nitujya ku ishuri njye nkunda kureba filime muri weekend nubwo mufite akanya gusa nijoro ntabwo bafite iminota 30 mbere yo kuryama ukaba warebaho ntabwo mu rugo nabareba na filime amasaha akaruka umuntu ajya kuryama akajyana fone nyine agatsemba mu mashuka akaba yakirebera ibyo nabikora ariko papa mfashe yanyica tumva ari ikibazo kabisa ubwo bazajya duhuza nyine twagiye kuwa mbere nibwo se tukareba turi muri break sinari nyine njyewe dufasha muri break basi tubona uramba afite byinshi byo kukubwira nyine nuko ari ibyo usanga kitaragera shobase nyine ni igihe usanga kitaragera ariko hari umusengero gusa nyine ntibizagutungure nanjye nyine mba numva twaba tuhora turi kumwe kuko umwana wa karitsiye nawe tuba tuziranye cyane mwari kabisa njye igihe uzanyina cyose uzambona nibyo agafilime nari mbonye nijoro ariko nakakira nyine Carmen na Juliet ziramba numva bitarabayeho wapira ntago ari story iriya ni filime biriya ni ibintu byabaho niko pe mba numva rero ibiriya ari ibintu biri aho ngaho gusa wapi kabisa iriya ni filime nyine yabayeho ari Romeo na Juliet nyine nuko bakundanaga se kandi nyine uzeho kukarebaho umuntu uzambwira tugiye ku ishuri ikintu nareba ndaza kukareba nijoro nzakubwira ariko nawe kandi nakubwiye uzakareba njye cyo bamaze kumbwira ko hari mu rukundo izo zo zikazinkura kabisa nzabikurikirana ubwo urareba kandi nakubwiye hanyuma nanjye nyine urebe kariya nanjye ndebe kariya wambwiye ndaza kureba ako ngako nyine Carmen na Juliet hanyuma nawe uze kureba kariya nakubwiye njye ndaza kubikora ni keza byatari kandi mwishyuje ko njyewe ndiza gukunda kuko sinabura kwirinda Carmen mami mama naramamagaye gusa nyine tuzongera Assim como não tem nenhum santo.
siba byose biteye kubera ko ndetse kuriya ko si filime hari ikintu itwaye hano tuvuga kuri filime z'abantu bakundana nanjye nkubwira Romeo na Juliet kuko nanjye nari narayibonye kandi barakundana nawe nkubwira ko wayihindura none se nyine iyo abantu bakundana ntabwo ibintu byose byahora ari byiza si ukubera icyo mwapfuye gasiba ndi kumva wasanga nyuma y'amagerageza undi ngo arebe utaba umukunda hasi bakoresha ya sisiteme bajya bavuga ko gukundana bijyana byibuze bose bakajyana umwe nasigaye wewe yagaragaraga ko yapfuye undi bagenda nyine ari ukumugenda nyine ngo nawe bajyane ariko undi we ntabwo nyine yari yapfuye mbega filime yababaje byatari nyine irababaje ariko nyine yanakigishije n'abantu nyine niba ukundana n'umuntu nyine bya nyabyo akajyanye bakajyanye ariko uri umwe yasize undi niho hantu habereye ikibazo ariko nyine uwabikoze nyuma yari azi ko wa mbere nawe yapfuye nawe anyije mu binini nawe urangije nyine aranywa wanywa bimwica burundu nyine none se basi byibuze kakandi ko naguhaye wabonye kameze gute shire gukora agafilime njye uramujene urimo naramukunze bitewe nyine n'ukuntu mubonaga nyine ukuntu afiringa urukundo pe gukora agafilime ni keza byataje ni keza karimo urukundo rumeze neza nawe kameze nka kariya kababaje wampaye ariko nyine n'akambe nakobonaga ko nta kintu gatwaye kuko gatangira kameze neza ariko nyine nawe karabumaye nyine afashe time ihagije bikunze kukareba nyine nta kintu gatwaye ahubwo se nakandi waba warabonye hari akandi gafilime ndi kureba keza byataje karimo urukundo ariko ntago ndi kwibuka izina ryako neza ndaza kukureba neza ubwo nzakubwira ejo sobanura ikibazo Emma karame hari ikintu nashakaga kukubwira ni igiki se ashaka kumbwira kuwa gatandatu tuzimuka kuwa gatandatu muzimuka uyu munsi turi kuwa kane nyine turi kuwa kane ariko nyine haracyarimo umunsi none se ubundi niki kigiye gutuma mwemuka nyine byabaye ngombwa ko mama ahindurirwa akazi tukajya kuba mu mujyi nese kuri tabimbwiye kare nyine nanjye ntabwo nari mbizi neza kabizi umuntu aba akihugiyeho nyine nanjye mama yarabimbwiye nijoro ndavuga ati sinagenda nabikubwiye nyine niko kuza kukureba ukuntu twabonana nabikugezaho nakundi bimbwiye gusa uragiye Noneho neza anyisuhurisha kandi se kuri kuvuga nabi ubundi mwaje hano kugira ngo mubuze amahoro umukobwa wanje n'umuhungu wawe urashaka iki ni inshuro zingahe niyamye umuhungu wawe ku mukobwa wanje ariko se umwana niwe watumuza kubwira nabi gutyo ko ntamubwira nturi nyina je kukwiyama ubwanyuma que ça soit la dernière fois que tu me vois ici devant ta porte uri kunyumva icyo ndi kukubwira ni iki nimba umwana wataburere wamuhaye ndashaka ko umukobwa wanje akura aracari kariga ngende gake ku mukobwa wanje ubwa mbere namusanganye bari kumuha mu muhanda ndamubwira nti sinshanga ko muza kwiga ndongera mbasanga abantu bari hano kuri portail ndamubwira nti bobo bwa nyuma turanaserera rero nimba mushaka amahoro ucunga umuhungu wawe kuko ninongera kumusangana nawe nzomukuramo umwuka ibi nje kugusezera bobo bwa nyuma n'ubwa nyuma kuko nabonye umuhungu wawe atari kumva wenda we hari igihe mwaba mwicara mukaganira mu byo muganira rero muganirize kwavi nyuma y'umukobwa wanje turumvikanye nese kuva kare izo mbwira gutyo
kuzuvuga nabi ntago ari umuti w'ikibazo. Nta ciza cyari kinzanye hano. Erega barana abana ntago ari. Oya. Sinshaka ko umwana wanjye azorwa nk'umwana utagira se. Cyo mvuze ngira ngo uri kucumva. Ako kubera nta mugabo uri hano ne mpamvu muza mumenyera ko mwiboneye. None noreka kubibwirwa niki? Ndikura imico umwana wari kunyereka. Ndikura imico umwana wari kugaragaza. Cyo kagira ngo amakuru sindayafite. Ndayafise amakuru bihagije. Nzi byakubayeho byose. Rero imyitwarire yawe nimba ariyo y'umuhungu wawe sinshaka ko yafite umukobwa wanjye. Shaho numvise geza. Sawa? Babara rwose geza aho numvise. Umunsi mwiza. Ugire wowe. Kwenjurira si mama. Usa kubwiki uri kumuntu wari mukoma. Wewe. Koko. Ese byagenze ute kandi? Koko. Niba ngiye ushaka kujunyetura. Ufite se kandi. Kabiri kangahe bahora bakwiya. Ese byagenze ute? Koko. Ushaka ko bazankubita. Nese baguhora iki? Base cara tuzi. Baretse umukobwa w'abandi. Inde se kandi no. Ubundi ura mukobwa niwe mwiza wabonye ku buryo mama wawe ngeze aho nshaka gukubitirwa mu rugo iwanjye. Mangero ura mukobwa ntabwo dukundana. Turi inshuti biri aho ngaho. None. Ahubwo ubwo sinzi ukuntu papa we yaba yarabifashe ni. Gwe mva mubwiye. Urambwira. Gasupe yawe. Uri kunyumva neza. Ukuruguture wumve. Rekana nuriya mukobwa byaba ubushuti bisanzwe byaba biki simbashakana nanjye aho bigeze ndarabira. Kandi nizere ko wanyumvise. Ndabikora. Rwema. Iyi ni gasupo yanyuma. Simushakana nuriya mukobwa.
Rwema, Oya mama, meze ute? meze neza ariko. Are you sure? Yeah. Maze iminsi mbona wigunze. Nyine umuntu aba afite ibibazo nyine runaka. Nese ibibazo utambwira nka mama wawe uba uri bubibwire nde? Ariko buri kimwe cyose umuntu ajya akikubwira. Erega ndi mama wawe. Nyine hari ibyo umuntu nyine yakubwira, ariko n'ibyo umuntu agomba nyine kwiherera. Rwema, kumenya ufite ikibazo gikomeye kuko ukuntu umaze iminsi umeze ntabwo numva icyo kibazo wakihererana. Mama impamvu ubona ameze kuno, urabizi ko tugiye gukora examen. Ntabwo nakirwa ameze nk'uko bakundi bisanzwe saragurika. Urabizi nzanye amanota mabi ni ikindi kibazo mu rugo namenyesha, kandi ntabwo byagushimisha. Ndabyumva, ariko nanone ntabwo kuba focus bivuze ngo ugende uhiranwe gutyo umere uko ngo ukomeze, kuko ntabwo ntekereza ko wenda uri kuba uri focus ku bizame cyane. Aka kanya tuvuganye aribwo nyiva kureba mu ikaye. Niyo mpamvu nyine ubona ameze kuno, ariko ntabwo bisanzwe. Oya Rwema, umaze iminsi mbona utameze neza, ariko iyo utameze neza ufite ikibazo, hari igihe ufite ibibazo utasharinga ku muntu, wenda ngewe utabimbwira nka mama wawe. Nta kintu naguhisha. Birahari utambwira. Buse njye natakubwira ni wowe wenyine sigaranye, ndumva nta wundi muntu nagira ikintu cyanjye mbwira atari wowe. Okay, ni byiza. Niba uri gufokasinga ku masomo ni byiza, ariko nanone ntago biguherana. Guhamurakaye utameze neza uragera ukarinasinga kugira ngo nibyo wize bibasha kugera mu mutwe neza. Base nimugurangiye turarebana agafilime kugira ngo ubone ko ntisanzuye nta kibazo. None se nakwima iki mwana wanjye? Ntacyo nakwima nyifite. Nimbona bari bataraduha gahunda neza, nimbona ntafite shift ya nimugoroba nta kibazo, ariko basi mbone wongeye kwishima, sibyo? Uraza kubibona, ndabikwijeje. Kuko rwose pe urabizi iyo utameze neza ni wowe mfite, ndahangayika, nanjye ntago mba meze neza. Uyu mugoroba ibintu byose uraza kugenda neza, sibyo? Gerageza, kuko iyo mvuye hano utameze neza no mu kazi biranyafecta, kandi urabizi ko mba nkeneye gutanga customer care. Nta kibazo uza kugira nimugoroba nitumara gufungura filime turayirebana, kandi urabona ko ndi muri mudu nyine. Ya ntago ari kusanzwe, reka ndakuzi narako byari, ariko nagusobanuriye. In the still of the night, I'm lost in your eyes. The way you hold me close makes my heart rise.
Your love surrounds me like a warm embrace. In this moment with you, I find my place. You're my everything, my guiding light. In your arms, everything feels so right. Emma, Every breath I take, every step I'm umeze ute? Nanjye meze neza. Unyihanganire cyagiye wagiye no gusobanuriye. every beat of my heart. You're all I need. I'll cherish and adore you for eternity. Gusa nanjye namenye iminsi kuko nibwo mama yari abimbwiye. My guiding light. In your arms, everything feels so right. Tuzagenda ejo bigukundiye waza kureka tugahura saa 9. I'm so in love with you. Gusa nyine nyihanganire natinze kubikubwira. Ndagukunda. I'll cherish and adore you for eternity. You're my everything, my guiding light. In your arms, everything feels so right. Every Utishimye se? nta kibazo. Ano busura cyandakariye. Aya ntabwo gikora akariye. Se kuba utishimye. Ikintu gituma nishima nyine no kugiye kugenda ukansiga. Ariko nzagenda kugusura. Simbizi. Gusa nyine nibikunda tuzongera tubonane. Nzajya nkoresha uburyo ki tubonana. Nta kimwe kizajya gishira. Tukabonana. Nta kibazo gusa. Basa gusigare wishimye. Ntabwo nakwishima ugiye ahubwo nzakukumbura cyane. Nitwe tuvugana kuri phone kandi nzagerageza tunabonana pe. Ariko nyine basa usigare nyine wishimye nanjye ndi nishimye. Gusa ko ujye umvugisha kenshi. Nzabikora. Kandi nisezerano nguhaye. Wakoze kubwira yabara wanyandikiye. Wayikunze? Nayikunze cyane. Wakunze niki? Nakunzemo kari akajambo kanyuma wambwiye. Nari nkategereje igihe kinini cyane. Gusa nanjye rero nari narabuze ukuntu nabikubwira. Ariko nyine ubwo iki nicyo cyari igihe cyo kuba nabikubwira. Wakoze cyane. Nanjye ndagushimiye nyine kuba wabyemeye basi. Byanshimishije. Ukuri umwana mwiza pe. Njye nari narabuze ukuntu nabikubwira. Ubu nubwa kange nkiyama ku mukobwa wawe. Ugira amatwi ubundi. Niko. Ugira amatwi. Nubwa kanga. Ugira amatwi. Urandaje. Ugipanga. We. Bigenze bite? We. Koko wowe mana nyagasani. We. Ubundi wowe bakuyema ntiwumva. Nzi bite Rwema? Ko ndabigenza. Muze navuriza he koko? Ariko manrwe wagiye wumva. Musa koko ndabigenza nte. Ana yanjye we. Yesu we. Musa ndazibandwa nzerekeza he mana nyagasani. We. Wagiye wumva. Nkaho nguno turi ko tujya kwa muganga use hano yanjye use koko nakubwiye ariko Emma nk'ubu uri kureba ibitete ungana gutyo koko Mwihorere se umwana ahubwo hajya aho ugiye kinini ngo asubire ku ishuri.
harabura ibyumweru 2. nawe byagomba kujyana byose warabiguze narabiguze ahubwo we yambwira ikibura mu byo yabonye namuguriye niba hari ikibura nacyo umuntu akagishaka hakiri kare. ubundi ugiye papa ngiye gusezera Rwema. kwa Ngiye gusezera Rwema. sindi kubyumva neza subiramo. Ngiye gusezera Rwema. byari karavuga neza ariko papa Emma wari umwana akajya gusezera mugenzi we kuko n'ubundi ni umunsi wa nyuma hari igihe atazongera kumubona. natongera kumubona kazobi yakire ko Rwema yagiye atakiboneka no muri uru Rwanda ubu. kwagushigikiye genda ariko undi mubazi uburyo uri kurera umukobwa kubona neza iyi mico nagera ku ishuri azoyapfa azohora n'uwundi ataruriya musore urashaka ko akomeza muri buri buryo. Ntabwo ari cyane kubera ko ugiye kunseka. hafi nzaza ntabwo ngiye Gusa nyine ubigerageza umvugishe kenshi. nzabikora Nzakumbura. nanjye nzabikumbura Rero papa noneho yaranyemereye ko nza kugusezera. numva koze nawe pe Oya papa Emma ni ku mwana ajye gusezera mugenzi we uramubangamira nkabyihorera ariko ngenda bizi neza ko ari ubushuti busanzwe. impamvu mubangamira ni iyi ndashaka Debora abanze yegera imbere ho gato reba imyaka afise aracari ko ariga naja kuvanga ibi bintu by'abahungu bo muri no minsi turiko turabona buri usanga buri wese yitwa ko yishakiye ngo dupfitse twomuce urabana zogera kuki wego uko bitekereza si kumubangamira si ukumwanga kumubangamira si ukumubabaza Debora abanze yegera imbere amenye ibyajamo uriya iby'inkunda bizi hejuru kandi ikindi naco ugomba kumenya ibintu ni nka bimwe bya kera ibyo akorera hano ubona gutya tutari kumwe canke mutari kumwe uratekereza ko byo bari binubona. Ntabwo ari byo ariko naza ndamuganiriza umureka agenda musezere naza ndamuganiriza ndamuhana nka mama we. Iki kintu mukiganiraho n'uyu mukobwa wawe cyane rwose sinshaka ko duhora dushamirana sinshaka ko hora abona ko ndamubangamira ariko ikintu mfite impungenge ni ubuzima bwiwe n'aba bakobwa bari hano hanze bafite amadukono bangana bataye amashuri. Yego ndabibona itegereze hano hafi urashaka nawe ko ariko oya ntabwo uripfuza nawe ko abana ubona abana batembera mu mihanda gutya batagira base batagira baye. mugabo mwiza tuza ushyira umutima hamwe umukobwa wacu ntago azadusebya naza ndamuganiriza. Okay gusa ugomba kumenya kuri ya muryango ibyawo utoroshe ibyawo bayeho urabizi. Yego ndabizi rero si ngomba ko umwana nawe yanje azobigendera sibyo. yego so nibaza ko wotegura ibyo akeneye byose ku buryo ejo canke hirya y'ejo aparuvinye kuba afise umwanya tukarabona dutembera akarelaxinga mu mutwe akava muri no mode ya hano muri quartier kugira ngo asubire kwishura ameze neza kandi byitwararike mu muvyeyi. yego ndabikora urabizi yuko ngurera nabo gatukwa n'abakwe sinzi ko uwo mugano uje wumva. ndawuzi sawa okay akibazo Ndumva imodoka iri hejuru ugiye kugenda. wazo Sawa.